Uwa mbere turageza ku murongo waho wa karindwi n'uwa munani kugira ngo tuze kwiga neza icyo nshaka ko twiga, kuko ndashaka kwerekana uburyo bubiri bw'ubukiranutsi Imana ubwo yemera n'ubwo itemera. Uri ntabwo Imana iri kure yawe, ariko ukwiringira kwawe cyangwa se ukwizera kwawe gushobora gutuma wumva Imana iri kure yawe, ariko mu by'ukuri itari kure yawe. Imana ntiri kure y'umuntu wese, ariko kubera kwizera kwawe wumva Imana iri kure yawe. Uyishakira ku musozi, mu mazi, mu byumba n'ahandi, mu bahanuzi n'ahandi, ariko mu by'ukuri Imana iri kure y'umuntu wese. Iri hafi y'umuntu wese. Impamvu mvuga ngo iri hafi y'umuntu wese, impamvu wumva ko iri kure yawe, yagiye kure yawe, ni uko ushaka kuyirebera mu byo wowe utekereza ko yakabaye ishima ko ari byo byiza. Ibyo rero nibyo Pawulo yise ngo ni ukwiringira iby'umubiri. Muri Yesu niho turuhukira, muri Yesu niho tubohokera. Imana ishimwe cyane bene data, ndabasuhuje cyane. Mu minsi itari mikeya twari tumaze tutabahereza inyigisho ndetse n'ibiganiro byacu nk'uko dusanzwe tubikora. Uri kumwe na Profete Morodekayi. Reka ngusuhuze kandi nkwifuriza amahoro y'Imana kuri channel yawe Kristo muri twe TV. Umugisha w'Imana ukubeho mu izina rikomeye rya Yesu. Hanyuma niba utameze neza, reka mbanze ngusengere, mvuge ngo imbaraga z'Imana zikorane nawe, ubwenge bw'Imana bube ku buzima bwawe, ibyo ugerageza gukora byose bigende neza mu izina rikomeye rya Yesu. Hanyuma hari igihe ibintu biba bitameze nk'uko ushaka ko bimera, ariko nagira ngo nkubwire ko ijambo ry'Imana, Imana yaduhaye uyu mwaka, iravuga ngo sinzagusiga kandi sinzaguhana. Uyu mwanditsi w'Abaheburayo aravuga ngo nicyo gituma tuvuga dushize amanga tuti Uwiteka n'umutabazi wanjye, sinzatinya, umuntu yabasha kuntwara iki. Twavuze ko Imana izatubera umutabazi kandi Imana izagendana natwe muri iki gihe cy'uyu mwaka mu buryo bw'imbaraga. Hariho ibintu byinshi bicarenjinza abantu cyangwa se biconfusinza abantu, bibateye urujijo, ubuzima bugenda burushaho gukomera, ariko nagira ngo nkubwire ko Imana ihora ihari kugira ngo ikugirire neza kandi kurwanirire mu izina rya Yesu. Reka nshimire Imana, Mana Data, kubw'imbabazi zawe, Mana Data, kubw'urukundo rwawe. Uri Imana bifite imibiri byose, mu izina rikomeye rya Yesu. Ndasengera buri umwe udukurikiye muri uyu mwanya, imbaraga z'Imana zibe kuri we, umucyo w'Imana umurasire, ubwenge bw'Imana bube ku buzima bwe, habeho kwigaragaza kw'imbaraga z'Imana, habeho gukira kw'indwara, habeho kubohoka kw'imitekerereze, habeho kubohoka kw'imigisha ya buri umwe mu izina rya Yesu. Ijambo tugiye kwiga rikize, ribohore buri muntu wese udukurikiye mu izina rikomeye rya Yesu Kristo, kandi amahoro n'imigisha bibane na buri umwe wese mu izina rikomeye rya Yesu. Amen. Reka mvuge mu ba Filipi igice cya gatatu, naho tugiye kwiga. Abafilipi igice cya gatatu, turasoma Abafilipi igice cya gatatu, duhere ku murongo waho wa mbere turageza ku murongo waho wa karindwi n'uwa munani kugira ngo tuze kwiga neza icyo nshaka ko twiga, kuko ndashaka kwerekana uburyo bubiri bw'ubukiranutsi Imana ubwo yemera n'ubwo itemera. Ubwo twebwe dushobora kwishingikirizaho bukadukoza isoni, ndetse n'ubukiranutsi bushobora kwishingikirizwaho ntibudukoze isoni mu maso y'Imana ndetse no muri ubu buzima. Nicyo kintu ushaka kuvugaho. Hano haravuga ngo ibisigaye bene data mwishime mu Mwami Yesu, kubandikira ibyo nigeze kubandikira ubundi ntibindambira, kandi namwe bibagirira akamaro. Mwirinde mwirinda inkozi z'ibibi, mwirinde n'abakeba kubi, kuko twebwe turi abakebwe gukebwa kwiza abasenga mu buryo bw'umwuka w'Imana, tukishimira Kristo Yesu, ntitwiringire iby'umubiri, nubwo njyewe nabasha kubyiringira. Niba hari undi wese wibwira ko afite impamvu imutera kwiringira iby'umubiri, njyeweho namuruta cyangwa se namurusha. Dore nakebwe ku munsi wa munani, ndi uwo mu muryango w'Abisiraheli,
ndi uwo mu muryango w'Ababenyamini, ndi umuheburayo w'Abaheburayo, ndi umufarisayo ku by'amategeko, ku by'ishyaka narenganyaga itorero, ku byo gukiranuka kuzanwa n'amategeko nari inyangamugayo. Nyamara ibyari indamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo kubw'ubutunzi ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya Kristo Yesu. Kubw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo. Ndashaka kuvuga kuri icyo cyanditswe abantu benshi bakunda kwitiranya, bagatekereza ko Pawulo yavugaga ibyari indamu, yenda yavugaga amazu, amafaranga, umugore n'ibindi. Ntabwo yavugaga ibintu by'umubiri bifatika. Pawulo yavugaga ibyo gukiranuka kwe ari byatekereje ko ari igihombo. Aratubwira ngo mwirinde za mbwa, mwirinde abakeba gukeba kubi, mwirinde inkozi z'ibibi, ngo kuko twebwe turi abakebwe gukebwa kwiza, abasenga mu buryo bw'umwuka. Pawulo yerekanye ibice bibiri, ari nabyo shaka kuvugaho. Pawulo yerekanye ibice bibiri by'abantu babiri babwiriza ubutumwa bwiza. Arababwira ngo kubandikira ibyo nigeze kubandikira ntabwo bindambira, kubera yuko bibagirira umumaro kandi nanjye bingirira umumaro. Nuvuga ngo izi nyigisho Pawulo yaragiye kwigisha Abafilipi, yari yarigeze n'ubundi kuzibigisha mu gihe cyahise. Aravuga ati ngiye kongera mbibutse ibintu mukwiye kwirinda. Mbibutse ko na Yesu nawe ubwe yavuze ngo mwirinde abafarisayo, cyangwa se mwirinde umusemburo w'abafarisayo, ari wo myigishirize yabo. Haleluya. Rero avuga yuko bakwiriye kwirinda imbwa, inkozi z'ibibi, ngo ndetse n'abakeba gukeba kubi. Izo mbwa yavugaga ni abaki? Ndetse se inkozi z'ibibi yavugaga ni izihe? Abakeba gukeba kubi Pawulo yavugaga ni abahe? Pawulo arerekana yuko yavugaga abantu biringiza abantu iby'umubiri, ntibabiringize Kristo. Aravuga ngo kuko twebwe, ubwo yarivugaga n'abizera abo yabwirije ubutumwa bwiza, ngo turi abakebwe gukebwa kwiza, abasenga mu buryo bw'umwuka, ngo tukiringira Yesu Kristo. Aravuga ngo niba hari umuntu ushaka cyangwa se ufite impamvu zamutera kwiringira iby'umubiri, aravuga ngo njyewe namurusha. Aravuga ngo reka mbibabwire nubwo ari ubupfu kubivuga, dore nakebwe ku munsi wa 8. Ndi uwo mu bwoko bw'Abaheburayo, ndi umufarisayo, ndetse ndi umwisiraheli, ndi umuheburayo w'Abaheburayo, ku by'ishyaka narenganyaga itorero, ndetse ku byo gukiranuka kuzanwa no kubahiriza amategeko. Pawulo aravuga ngo nari inyangamugayo. Ni ukuvuga ngo icyo Pawulo yavugaga hano ni igiki? Pawulo yerekanaga yuko ibyo abantu biringira atari ibintu byo kwiringirwa mu maso y'Imana. Aravuga ngo abo bantu babyiringira cyangwa se babyiringiza abandi ni imbwa. Muribuka mu Bagalatiya igice cya 3 uhereye nko ku murongo wa 1, Pawulo aravuga ngo yemwe Bagalatiya bapfapfa ninde wabarozi? Mbese mwatangije iby'umwuka muherutse iby'umubiri? Mbese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka, cyangwa nuko mwumvise mukizera? Aravuga ngo mwibagiwe ya mibabaro mwababazwaga. Ese Yesu abambwe niwe mwabonye ubwo mwabwirizwaga ubutumwa bwiza? Pawulo yerekana yuko batangije iby'umwuka ariko bakabiherukisha iby'umubiri. Iby'umwuka ni ibiki yavugaga? Iby'umubiri yavugaga ni ibiki? Ese uburozi yavugaga ngo ninde wabaroze byo byari ibiki? Pawulo yerekana yuko uburozi bariye ari imyigishirize yabasubizaga mu kwiringira imirimo itegetswe n'amategeko ndetse n'imihango y'Abayahudi kuyishingikirizaho. Ni ukuvuga ngo mu itorero ry'Abagalatiya harimo icyo kibazo cyo kumva yuko hari abantu bayizeye Yesu, ariko ngo Yesu kuri bo ntabwo ahagije, utongeyeho gukebwa, kwitondera imihango n'amategeko byategetswe n'Abayahudi na Mose. Hanyuma Pawulo abandikiye abona iryo torero ryatangiye kwinjira mu buyobe nubwo bari baramenye ubutumwa bwiza. Aravuga ati no, mwebwe Bagalatiya bapfapfa ninde wabaroze? Ese mwatangije iby'umwuka none muherukije iby'umubiri? Ese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka? Nibutse ahantu hamwe twari dusengera
ko abantu bamwe bajyaga bajya gusenga ngo bahabwe umwuka wera, bakabanza kwiyeza no kwirinda ibyaha byinshi kugira ngo babone umwuka wera. Nyamara Pawulo aravuga ngo imirimo itegetswe n'amategeko ntabwo ariyo yabahesheje umwuka, ngo ahubwo nuko bumvise bakwizera. Ni ukuvuga ngo umuntu wumvise ijambo rya Kristo akaryizera niwe ushobora kugira umwuka wera. Ndetse na Yesu yarabivuze ngo unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva muri we. Aravuga ngo yabivuze yerekeje ku mwuka wera uwabamwizera bendaga guhabwa. Mu Befeso Pawulo yongera kubigarukaho, aravuga ngo niwe namwe mwumvise mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri ariryo butumwa bwiza bw'agakiza, ngo kandi mumaze kwizera niwe wabashyizeho ikimenyetso aricyo mwuka wera mwasezeranije ngo ababere umuragwa, ingwate y'uko muri abaragwa b'ubwami bw'Imana. Ndashaka kuvuga yuko umwuka wera Imana yagennye ko abantu bawuhabwa binyuze mu kwizera, apana mu mirimo itegetswe n'amategeko. Nyamara abanyamadini benshi bo basobanura yuko imirimo itegetswe n'amategeko ari byo byitwa kwirinda icyaha n'igisa nacyo, bishobora gutuma umwuka wera aza mu muntu. Ariko siko kuri, ahubwo Pawulo avuga ngo mbese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka, cyangwa nuko mwumvise mukizera? Hano rero aravuga ngo batangije iby'umwuka. Ibyo by'umwuka Pawulo yavugaga ni ubutumwa bwiza butavangiye, butarimo kongeraho ibyo wowe wakora nkawe, ahubwo ni ukuvuga ngo Yesu uhagije wenyine niwe abantu bakwiye kwiringira kugira ngo bagendere mu mbaraga. Hari n'akandi kantu Pawulo yongeyeho, aravuga ngo mbese ibitangaza Imana yakoreye muri mwebwe n'imirimo Imana bakoresheje nuko mwari mwubahirije imirimo itegetswe n'amategeko, cyangwa nuko mwari mwumvise mukizera? Aravuga ngo mbese mweretswe Yesu Kristo nk'ubambwe ku musaraba mu maso yanyu. Aravuga ngo ibi byonyine nibyo shaka ko mumbwira. Nusoma icyo gice cya 3 cy'Abagalatiya umurongo wa 10 aravuga ngo haranditswe ngo havumwe abiringira imirimo itegetswe n'amategeko, hazahinduka ikivume. Muri Bibiliya Ntagatifu niko bavuga, abiringira imirimo itegetswe n'amategeko, ko byanditswe ngo havumwe udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abikore. Hanyuma rero ayerekana yuko kwiringira imirimo itegetswe n'amategeko birema umuvumo ku muntu, birema separation hagati yawe n'ubumana. Mu by'ukuri ntabwo Imana iri kure yawe, ariko ukwiringira kwawe cyangwa se ukwizera kwawe gushobora gutuma wumva Imana iri kure yawe, ariko mu by'ukuri itari kure yawe. Imana ntiri kure y'umuntu wese, ariko kubera kwizera kwawe wumva Imana iri kure yawe. Uyishakira ku musozi, mu mazi, mu byumba n'ahandi, mu bahanuzi n'ahandi, ariko mu by'ukuri Imana iri kure y'umuntu wese. Iri hafi y'umuntu wese. Impamvu mvuga ngo iri hafi y'umuntu wese, impamvu wumva ko iri kure yawe, yagiye kure yawe, ni uko ushaka kuyirebera mu byo wowe utekereza ko yakabaye ishima ko ari byo byiza. Ibyo rero nibyo Pawulo yise ngo ni ukwiringira iby'umubiri, kandi ibyo ni ibintu ngo bikena umumaro cyane. Aravuga ngo nakebwe ku munsi wa 8. Ibyo ni iby'umubiri. Ndi umuheburayo w'abaheburayo, ndi uwo mu bwoko bw'Abisiraheli, ndi umubenyamini, ndi umufarisayo ku by'amategeko, ku by'ishyaka narenganyaga itorero. Akantu karimo gakomeye muri iki gitabo cy'Abafilipi umurongo wa 5, uravuga ngo ku byo gukiranuka kuzanwa no kubahiriza amategeko nari inyangamugayo. Urumva ko Pawulo aranishima nawe ubwe, akavuga ngo ku byo gukiranuka kuzanwa no kumvira amategeko nari inyangamugayo. Urumva ngo Pawulo yari perfect akurikije icyo amategeko yasabaga, ariko ageze ku murongo wa 7 aravuga ngo nyamara ibyarinda mu yanjye nabitekereje ko ari igihombo. Urumva ngo ibyo bintu byari iby'agaciro, ariko kuko Pawulo yari atarahishurirwa Kristo, Pawulo atarahishurwa Kristo, byari iby'agaciro. Reka mvuge gutya ngo byari ibintu by'ubutunzi, byari ibintu biremereye ku buzima bwe, kubera ko nta kindi kirenze Kristo yarazi, nta na Kristo kandi yarazi. Ni ukuvuga ngo rero kuba atarazi Kristo, yabonaga imirimo ye n'imyitwarire ye no kwigengesera kwe no kubahiriza amategeko kwe ari ibintu by'agaciro, ariko ngo ntabwo byari iby'agaciro, ahubwo ngo byari iby'agaciro kuko atari yakamenye Kristo. Aravuga ngo byari indamu. Urumva ko byari iby'agaciro. Ibi ikintu cyiswe indamu byari iby'agaciro, ariko kuko nta kindi arabona. Ushobora kuba mu nzu nziza yenda kadasiteri itari etaje, ariko nuba muri etaje
uzabona ko ya yindi nayo iciriritse. Ni ukuvuga ngo byari ibintu bikomeye, kuko Pawulo nta byiza yari yakabonye. Nkunda ukuntu Bibiliya avuga ngo ubwiza bwo mu isezerano rya mbere bwahindutse ububore kubera ubwiza bw'isezerano rya kabiri, ari ryo rya Kristo Yesu. Pawulo aravuga ngo ibyo byari indamu yanjye, nabitekereje ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero. Noneho Pawulo yabonye ibintu bidashobora gusimburwa. Ibya mbere byashoboye gusimburwa, nk'uko birivuga ngo yakuyeho ibya mbere kugira ngo akomeze ibya kabiri. Uko gushaka kw'Imana kwatumye twezwa, tubiheshejwe n'uko umubiri wa Kristo watambwe rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka. Reka nkubwire ikintu, impamvu tumva umunezero w'ubumana ni ukubera ko ushakira ubumana mu mirimo no mu myitwarire yawe. Ni ukuvuga ngo ubumana ubushakira muri kamere yawe no mu myitwarire yawe. Pawulo aravuga ngo ibyo byarinda ni ibiki? Ibyo gukiranuka kuzanwa no kubahiriza amategeko. Mbibutse ko mu Baroma igice cya 10 Pawulo yari yasengeye abaroma, abayahudi, abisiraheli, ababwira ngo mfite agahinda mu mutima, nifuza ko bene wacu b'Abisirayeli bakizwa. Aravuga ati kandi abo bantu ushaka ko bakizwa ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana, ariko iryo shyaka ntabwo riva mu bwenge. Yerekana ko iryo shyaka ritava mu kumenya, mu cyongereza babyita knowledge, ntabwo riva mu kumenya Imana, kuko ngubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko. Nuvuga ngo Pawulo arabona yuko Abayisiraheli bakeneye agakiza, kandi bo ntabwo babizi ko bakeneye agakiza. Byakugora kumva umuntu umaze imyaka runaka asenga, abwiriza, agerageza kwigengesera, hari ibyaha yaretse nawe azi ko yabiretse, ndetse n'abantu bamukomera amashyi ko hari ibintu runaka yabagamo yaretse, abo yavuyemo n'abo yasanze bose bamushima, warangiza ukamusengera ngo abe ari we ukizwa. Ariko hari indirimbo imwe ivuga ngo mbese kuri umunyangeso nziza, ngo ukaba wubahiriza byose by'itorero, ngo ariko ngo ukaba uyobewe iby'umusaraba, ngo ibyo ngibyo wubahiriza bikuvura iki? Reka nkubwire ikintu kimwe, bene data, nubwo ugerageza kwitwararika no kwigengesera, ariko hari ikintu cyitwa umusaraba utigeze umenya. Ntabwo wigeze umenya umurimo wo gucungurwa Imana yakoze muri Kristo Yesu, ngo uwo murimo uduhuze nayo. Kuko muri Kristo arimo Imana yiyunze n'abari mu isi, cyangwa se yiyungiye n'abari mu isi, ntiyaba ikitubaraho ibicumuro byabo. Wowe iyo wakoze ibyaha ubyibaraho, niyo wakoze ibyiza ubyibaraho. Ni ukuvuga ngo uri hagati yo gutsindwa, ntabwo uri hagati yo gutsinda, kuko rimwe na rimwe urateshuka ugakora. Ngo ariko ngo urumva ngo twebwe ngo ntabwo dukora ngo ibyo twagambiriye. Wabikora wabigambiriye. Ntabwo Imana yavuze ngo nzabahanira ibyaha mwakoze mwagambiriye gusa. Oya, Imana yavuze ko ibyaha byose ari ibyaha. Ntukibe. Ntabwo yavuze ngo ntukagambirire kwiba, ahubwo ntukibe, nyine ntukibe setu. Ntukabeshyere mugenzi wawe, ntukanabeshye. Ntabwo yavuze ngo ntukabeshye kuko wagambiriye kubeshya. Oya, ahubwo ntukabeshye n'ibyo, ntukabeshye nyine. Ntukice isabato. Ntabwo bivuga ngo urumva ngo nari mfite impamvu zituma nica isabato. Nta mpamvu zihari zo gukora iby'amategeko abuzanije. Hanyuma ngo wumve yuko byo Imana, hari n'abantu bakunda kugira, ndabyita kujijwa cyangwa se ubujiji. Usanga avuga ngo nyine ngo hari ibyaha, ngo hari n'ibicumuro. None ukibaza se ibyaha n'ibicumuro ni ibihe? Ibyaha n'ibicumuro ni ngo ibicumuro ngo ni ibyo ngukora ariko utagambiriye. Ibyaha ngo ni ibyo ukora ariko wateguye. Ariko bene data, wibuke ko umunsi Yesu yaje, Bibiliya ivuga neza ngo ahirwa ababariwe ibicumuro ibyaha bye bigatwikirwa. Urumva ko ibyaha n'ibicumuro Imana yabikuyeho binyuze mu maraso ya Yesu, kandi byose yarabitubabariye. Ni ukuvuga ngo byose biri kuri level imwe yo kuba byatugirira nabi. Rero ntabwo Imana tubujije ibyaha dukora twagambiriye cyangwa se dukora tutagambiriye. Yaravuze nyine ntugakora icyo kintu. Wowe niba ugikora ukumva ngo nyine Imana izatorera kubera ko mba nabikoze ntagambiriye. Ntabwo ariko Bibiliya ivuga. Ntabwo ariko ijambo ry'Imana rivuga. Abayisiraheli rero nabo bari bafite icyo kintu cyo kumva ko ubwo bafite gukiranuka kwabo ubwabo, ngo byatumye basuzugura gukiranuka kw'Imana. Pawulo rero akabasengera ngo ndabasabira kugira ngo bakizwe. Bibutse ko turi mu ba Filipi ibice 3 umurongo waho wa 7 no twari tugeze. Aravuga ngo ndabasabira ngo kuko batamenye gukiranuka kw'Imana uko ariko, ngo byatumye bahanga gukiranuka kwabo ubwabo, ngo bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Gukiranuka k'umuntu ari nako kwa kundi Pawulo yise ngo n'iby'umubiri abantu biringira, ngo gushobora gutuma
usuzugura gukiranuka kw'Imana. Kandi uko gukiranuka kw'Imana ntago bamenye ko ari Kristo, ngo kuko batamenye ko Kristo ari we amategeko asohoraho, kandi akaba ari uhesha umwizera wese gukiranuka. Kristo ni we amategeko asohoraho, kandi ni nawe uhesha umwizera wese gukiranuka. Reka ngutangarize ko Pawulo yavuze ngo ibyo bintu byo gukiranuka kwa muntu, iryo shyaka ry'ibyiza, uko kubahiriza amategeko, uko kuba inyangamugayo ku byo gukiranuka kuva mu mategeko, Pawulo yavuze ngo ibyo nabitekereje ko ari igihombo. Ese wari wagera ku rwego wumva yuko ibyo ukora, imyitwarire yawe ari igihombo, uri muri rose? Ese wari ubizi ko mu bintu twihana kugira ngo tubane n'Imana, tugendane n'Imana, wari uzi ko n'ibyiza byawe birimo? Wari uzi ko n'ibibi byawe birimo? Burya Imana ishaka ko wihana kugeza ku rwego wihana n'ibibi byawe, ukihana n'ibyiza byawe, kuko ibyiza byawe nabyo ni bibi. Ugomba kubitekereza nk'igihombo wagize mu buzima, kuko byakubuzaga guhishurirwa Kristo. Aravuga ngo nabitekereje ko ari igihombo rero kubw'ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya Kristo Yesu. Aravuga ngo kubw'uwo, haleluya, kubw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari igihombo kugira ngo ndonke Kristo. Mbitekereza ko ari amase. Bibiliya y'Ikinyarwanda yavuze amase, ariko ubundi ivuga umwanda w'abantu. Ni ukuvuga ngo Pawulo yageze ku rwego abona ko ibyaha, ibyiza bye n'ibibi bye ari umwanda w'abantu. Wari wagera ku rwego, ninde muntu wari wajya kuri tuwarete agasubira inyuma akarebesha y'amaso, cyangwa agakora mu mwanda we? Nawe ni nako ibintu byiza byawe ukwiye kubitekereza. Nicyo gituma Yesu avuga ngo nimumara gukora ibyo mwategetswe, muvuge ko muri abagaragu b'imburamumaro. Aravuga ngo ibyo nabitekereje ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya Kristo. Mbitekereza ko ari amase, ngo ndetse n'ibintu byose. Haleluya. Kristo agomba kuba uhagije muri byose. Wowe uratekereza ngo none se Yesu aje agasanga ubwo uvuze ngo ibyo bintu by'umubiri, ibyo bintu byo gukiranuka kwacu ngo tubitesha agaciro. Ese undi Yesu aje agasanga ndi muri ibyo bintu by'umubiri yanjyana mu ijuru, wowe nde? Wowe uri kwibariza gutyo urinde? Niba uri muri Kristo, ibyanditswe bivuga yuko abari muri Kristo nta teka bazacirwaho. Abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwa, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryatubatuye itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Niki gituma ibyaha bigira kito ku buzima bwacu? Niki gituma ibyaha bigira imbaraga ku buzima bwacu? Niki gituma twumva turi abanyabyaha? Erega Imana yo ntabwo yumva turi abanyabyaha, ntabwo bibaho. Imana ntishobora kumva turi abanyabyaha, kubera ko ibyaha byacu yabishyize kuri Yesu. Biravuga ngo Uwiteka yashimye kumushenjagura, aramubabaza, ubugingo bwe buba igitambo cyo gukuraho ibyaha. Rero ntabwo Imana ifite ikibazo cy'ibyaha byawe, ahubwo wowe ufite ikibazo cy'ibyaha byawe. Kubera ko amakuru Imana igufiteho ntabwo ariyo wowe wifiteho. Hari amakuru Imana igufiteho, kandi ayo makuru Imana igufiteho niyo ukwiye kwigiraho. Nicyo gituma tubwiriza ubutumwa bwiza. Pawulo akavuga ngo ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Twizera iki? Kwizera ni homologia, ni ukuvuga rumwe, ni ukunga ubumwe, ni ugufata iby'Imana yibwira ku buzima bwawe nawe ugatangira kubyibwira. Imana yibwira iki? Muri Yesaya 53:10 harabivuga ngo Uwiteka yashimye kumushenjagura, arangije aramubabaza, ubugingo bwe buba igitambo cyo gukuraho ibyaha. Azabona urubyaro, azarama, ngo kandi ibyo Uwiteka ashaka bizasohozwa neza n'ukuboko kwe. Urumva ko igitambo cyo gukuraho ibyaha Imana kigambiriye kera, kivugirwa mu bahanuzi, kivugwa yuko umunsi umwe hazabaho gukurwaho ibyaha. Umwanditsi w'Abaheburayo yagiye kubihubura gatatu, ari naho ngiye gusoreza igice cya 1:3. Aravuga ngo uwo kuko ari ukurabagirana k'ubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo, kandi akaba ari uramiza byose ijambo ry'imbaraga ze, amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu. Yamaze kutweza, amara no kudukuraho ibyaha byacu. Yadukuyeho ibyaha byacu. Haleluya. Amaze kutweza no kudukuraho ibyaha byacu, yicara iburyo. Ibyo bintu rero Imana irabizi ko byabaye. Wowe ushobora kuba ufite ubumenyi buke kubera aho usengera, ntabwo babikwigisha. N'isomye usoma ibintu bihwanye n'irari ryawe, mbese ntabwo ushishikariye kumenya Kristo.
niyo bakwigisha ngo igenzure, iyinire, ireberemo. Mbese ntabwo ureba muri Kristo ngo ubone icyo Imana yakoze muri Kristo. Ibyari indamu yanjye rero nabitekereje ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo. Kandi izo ndamu niyo mirimo yawe, niyo masengesho yawe, niyo myitwarire yawe, nuko kwigengesera kwawe, nuko kudasambana kwawe. Ni byiza pe, ndanabikunze cyane kutabikora. Komeza ubeho gutyo, ariko bikureho icyizere. Bitekereze ko bitakunga n'Imana, bitekereze ko ntabwo byatuma Imana ibana nawe 100% igendana nawe amasaha 24. Bibiliya avuga ngo icyatumye abakera bagendana n'Imana, bashimwa n'Imana, Abaheburayo 11, ngo nuko bari bafite kwizera. Ndagira ngo utangarize mu izina rya Yesu, ibyari indamu yawe byose bitekereze ko ntacyo byagukiza, ntabwo byatuma Imana isabana nawe, ntabwo byatuma ugendana n'Imana. Ndavuga ibyo byiza byawe, ibyo bikomeye byawe, ibyo abantu bagukomera mu mashyi nawe ukikomera mu mashyi. Ahubwo Kristo niwe butunzi butagira akagero, kandi umufite ntiyicuza bya bindi ko atabifite, nta nubwo yirata ko abifite, ahubwo Yesu asigara ari we byirato byacu. Ndasoza mvuga ngo niyo yaduhaye kuba muri Kristo Yesu, waduhindukiye ubwenge buva ku Mana no gukiranuka ndetse no kwezwa ndetse no gucungurwa, kugira ngo uwirata yirata Uwiteka, uwirata yirata Uwiteka. Ibyo kwirata ni Kristo, niwe byirato byacu. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Reka mfatanye nawe gusenga kandi nkwizeze iki ngiki: nawe uri mu bo Yesu yacunguye, nawe uri mu bo Yesu yapfiriye, nawe amaraso ye yarakumenekeye, kandi ibyaha byawe warabibabariwe. Ndavuga ibyaha byahashize n'iby'ubu n'ibyahazaza. Uyu munsi ushobora kubitukuka nabyanga, ariko ni ukuri igihe kizagera uzabimenya, kandi uzabimenya. Ntabwo igihe kizagera ubimenye, rega uzabimenya. Ushobora no kubirwanya ukanarakara, ibyo bintu ntabwo tubyemera, ariko uzabimenya. Kubera bizatuma tubura umugati, cyangwa se bizatuma dukora ibyaha, n'ubundi ubikora utarabimenya. Icyo nzi cyo nuko uzabimenya kugira ngo ugire amahoro ku Mana. Ngo ubwo twatsindishijwe no kwizera, dufite amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kristo. Mana Data, mu izina rikomeye rya Yesu, ndagushimira cyane kubw'ijambo ryawe. Yesu niwe butunzi bwacu butagira akagero, duhabwa no kumumenya ndetse no kumwizera. Ndetse wamuduhayeho ingwate, wamuduhayeho incungu, wamuduhaye ngo atubere inzira n'ukuri n'ubugingo bitwinjiza mu bwami bwawe. Ndasengera buri muntu wese udukurikiye, ari muri Amerika, mu Burayi, cyangwa se muri Afurika no mu Rwanda rwacu, mu izina rikomeye rya Yesu. Amahoro y'Imana abe kuri buri muntu wese wumvise iri jambo, kandi amaso yabo afunguke mu izina rikomeye rya Yesu. Ndagushimiye ko wumvishe gusenga kwacu. Amahoro n'umugisha bane na buri umwe mu izina rya Yesu. Amen. Reka ngusabe ukore subscribe, comment yawe, like ndetse na share, ufatanye natwe gusangiza abandi ubutumwa bwiza, ndetse nawe urabufashije umurimo w'Imana twahawe muri Kristo Yesu. Umugisha w'Imana ukubeho mu izina rikomeye rya Yesu. Amen.